tubaha ikaze kuri igihe sports ahangaha duhagaze ni kuri office za Rayon Sport aho mukanya ahangaha inyuma yanjye murabibona ikipe Rayon Sport imaze gusinya amasezerano y'imyaka ibiri na company yitwa AC Group iyi company kabareyo ikora ibijyanye na tap and go bakaba bagiye gufatanya n'ino kipe ya Rayon Sport aho ikipe izajya iyambara ku maboko yayo ndetse ikanayamamaza kuri za social media ku mbuga nkoranyambaga ku ma stade n'ahandi hatandukanye makipe bagabo n'abagore azajya yambara no mutera nkunga wa AC Group usanzwe gukora ibijyanye na tap and go n'amasezerano azajya fasha ino kipe gukora amakarita y'umunyamuryango cyangwa se membership okazi agakora amakarita ya season ticket ino kipe risanzwe ikora ndetse n'izindi services zandukanye zisanzwe zikorwa na tap and go aho umukunzi wa Rayon Sport wese ubishaka azagura ikarita nkuko bisanzwe akanza kanyeri 172 akadirishya akagura ino karita ya tap and go hanyuma akayikoresha muri service we yifuza ashobora kuyigura akavuga ati ngiye kuyigura kugira ngo izamfashe kugura season ticket y'ikipe Rayon Sport nzagenda imikino yose Rayon Sport yakiriye ku buntu ndetse niyo ikipe yasuye cyangwa se akayigura kugira ngo izamufashe muri service n'undi inota pende gisanzwe ikora nko kuma modoka ajya mu ntara amodoka y'i Kigali n'ahandi hose dore ko ngo hari na gahondo yo kuyagura bakabajya no super marché bakaba bakoresha nyine tap and go ikipe Rayon Sport rero ikazajya ibona pourcentage cyangwa se amafaranga runaka kuri buri service yose umufana wa yakoze no kuvuga ngo ntagariza tap and go dusanzwe tuzi ahubwo ino company zakora izindi zihariye za Rayon Sport hanyuma uko umureyo akoresha amafaranga bize kugenda biha ino kipe amafaranga ni service kipe Rayon Sport ivuga ko izungukiramo byinshi cyane cyane ko atari no bwa mbere nakoresha ino service y'amakarita nk'umwaka ushize batangaje ko bungutse agera kuri miliyoni 52 bakuye mu kugurisha amakarita atandukanye cyane cyane ajyanye no kugura amatike ya sezo ariko bakavuga ko nuko barabonyeza miliyoni 52 atari ukubera ko ariyo bashakaga ahubwo kubera ikoranabuhanga bakoreshaga byagiye bikina by'abafana bamwe na bamwe bigatuma hari abatayagura aho bizeye ko no kuba bagiye gukorana n'abo bagabo ba tap and go bakoresha technology yisumbuyeho bizatuma ikipe Rayon Sport ibona n'amafaranga ashobora kwikuba inshuro zigera kurenya kwa amafaranga bari babonye umwaka ushize ariko hari indi ikindi kiciro indi gahunda yuko bazadukorera amakarite murabizi twigeze nka Rayon Sport kugerageza gukora amakarite harimo season ticket no kuvuga amakarite yo kwinjira ku kibuga kureba umupira atandukanye muri saison ndetse n'amakarite y'abanyamuryango membership cards ibyo twarabikoze ariko turabigerageza nk'uko Rayon Sport igerageza imishinga yayiteza imbere yakoramo amafaranga byarakozwe birakoreshwa ariko ntibyagera ku kigero twifuza ntibyagera ku kigero cyiza ndetse no ku amakarita adafite ikoranabuhanga nitwe twayikoreraga twayaprintinga ndetse no kuyageza ku banyamuryango bari mu gihugu hanze ya Kigali na Kigali bikatugora kuko bayaguraga ari benshi aha rero nkuko babitangaje abayobozi bwa Rayon Sport ndetse n'ino company ya AC Group basinyanaga amasezerano nuko umuntu uzajya wifuza ino karita azajya yitumiza umunsi umwe bugacha ayibona kandi kamugezwaho ahahereye hose mu gihugu bitandukanye n'uko Rayon Sport bikoraga mbere aho waguraga ikarita yazaga hano kuri ofisi wenda turutse mu ntara i Rubavu i Nyagatare se cyangwa i Rusizi ukabona bimutwaye igihe ariko uzajya uyibura uhita uyibona ikintu kizeye gufasha ikipe ya Rayon Sport iyo iyi company rero ya AC Group ikaba isa nka ije ibisikana na kampani ya RGL Group yarisanzwe iterwa ikipe ya Rayon Sport uziko nayo yayambaraga ku kaboko ariko ino kampani n'uri isanzwe ari nk'aho bavuga ko ari na perezida w'ikipe ya Rayon Sport waheze Jean Fidèle ikaba bakaba batangaje ko barangije kwandikira Rayon Sport bababwira ko batazongera amasezerano abantu bibaje bati se kuba RGL Group igiye byaba bica amarenga wenda ko n'uwayezu Jean Fidèle yahita agenda akava muri Rayon Sport kuko ni nyirayo niba barandikira Rayon Sport ko batazayitera inkunga se ntibivuze ko wenda mu butaha cyangwa se mu matora ataha uyu mugabo ataziyamamaza byo ngibyo no gutegereza tukabireba ariko we yaje kubyihamiriza avuga ko RGL itazongera kwamarwa n'ikipe ya Rayon Sport umwaka wa shampiyona utaha ikaba ariyo igiye gusimburwa nyine n'iyi AC Group ya tap and go igiye gukorana n'ikipe ya Rayon Sport
hari abantu benshi bari bafite ibibazo kuri Rayon Sports ku byavuye mu mwiherero kuri gahunda yo kugura abakinnyi n'ibindi bitandukanye ntabwo uyu munsi bigeze bibazwaho ubuyobozi bwa Rayon Sports bwatangaje ko buzategura ikindi kiganiro n'abanyamakuru bukabisobanura neza dore ko uyu munsi ho gahunda yari yo kugaragaza umuterankunga uje usanga abandi barimo Skoro bamaze igihe muri Rayon Sports mu Canal Plus bose bawasanzwe bafatanya n'ikipe Rayon Sports aho bizeye ko uko aba imyaka izagenda iza cyangwa se uko iminsi izagenda iza ikipe Rayon Sports izashobora kwihaza mu bushobozi hanyuma hari cy'abantu bibaje bati se kuri Rayon Sports izo service muvuga cyane cyane bizijyanye no kugura tike za saison izanye no kugura tike ku mikino ya gicuti bijyanye no kugura membership card byakorwaga umuntu akanze kanyeri 702 ese igitape ndego yabije kubisimbura ubuze bwa Rayon Sports bwavuze ko nubwo muri no minsi bijyanye na kanyeri bitari gukora neza ariko nubundi kugira ngo guri iyo karita bizajya bigusandukana kanyeri 702 hanyuma ugure karita itewe na service wifuza hanyuma ikiziyongera uyiguza urumureyo nuko izajya nagufasha kubona icyo bita discount cyangwa se kuba bakugabanyiriza ibiciro ahantu hamwe na hamwe bitewe nuko bakorana na Rayon Sports nuko waguze iyo karita ikindi cyavuzwe nuko ino karita izajya inafasha kwinjira kuri stade hakoreshwa ikoranabuhanga ibi rero muri iyi gahunda tapandigo tuzabikorana izadukorera aya matike season tickets cyangwa se membership cards makarita y'abanyamuryango n'amakarita yo kureba umupira muri saison ayo bazayadukorera bashyiremo ikoranabuhanga nk'uko babifite mu bumenyi bwabo ku buryo nayo makarita bashobora kongeraho izindi serivisi urugero ushobora kuyikoresha ugiye kunywa essence se ushobora kuyikoresha n'uburyo baraza abatekinisiye baraza kudufasha kubisobanura cyane ariko icyangombwa nuko bazongeraho izindi serivisi ku buryo karita ishobora gukoreshwa no mu zindi serivisi wakenera ibi bintu mucyo kwa tujye kubona bwa mbere hano mu Rwanda kuba hari kwa nabuhanga rya kureshwa aho uzajya kuri stade aho kugira ngo wenda werekane ngo tike bayiskane nge cyangwa bagira uto nguko tusanga tubimenyereye aho gushyiraho ya karita ba isone uhite winjira niba ujya muhi igihumbi n'ujya muha bitatu cyangwa se muri VIP bite byikora nta kutinda ku murongo ibi nabyo bikaba byiza muri no company izabifasha muri Rayon Sports ikaba baranaje bakobana bikorana na champion cy'icyo cyambere kugira ngo bizajye bifasha ku mastade atanukanye bityo byorohere abantu kwinjira kuri stade nta muvundo nibyo ngibyo rero ubwo ibindi byose bijyanye n'amakuru ya Rayon Sports ndetse n'ibindi bijyanye n'amakuru y'imikino byose tuzakomeza kwikurikiranira kuri igihe sports